Reka muri aka kanya hano kuri Nit Media Kigali dusimbukire muri football ho gatoya, kuko naho hari inkuru iri gutrendinga ikomeje gucicikana ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, aho ikipe ya Gikundiro ndetse na Gitinyiro zamaze kubona amakipe zigomba kuzahura nazo mu ijonjora rya mbere. Tudatinze rero, reka tubivugeho aka kanya. Ariko inkuru ikomeje kuzenguruka kurusha iyindi ni ikipe ya Gitinyiro, aho yongeye kwisanga nanone yatomboranye na Pyramide, bigomba guhura mu ijonjora rya mbere. Niyo nkuru rero igezweho iri gutrendinga, aho abakunzi ba Gikundiro bakomeje kugenda babwira ba Gitinyiro bati: "Murajya hehe ko mwongeye guhura n'ikipe yabasezereye umwaka washize?" Ariko kandi afande CDS General Mubaraka Muganga, akaba perezida w'icyubahiro w'ikipe ya APR FC, ariyo Gitinyiro nyine, ubwo Gikundiro ni Rayon Sport. Abakunzi ba football bakurikirana football yo mu Rwanda, ibyo murabizi. Hari ubutumwa yatanze bw'ihumure, akaba ari nabwo tugiye kugarukaho aka kanya kuri Nit Media Kigali, kuko ari nyine bukomeje kuzenguruka ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Iyi ni Nit Media Kigali. Nimba nta na rimwe wigeze duha ubufasha bwo gukora kuri subscribe, iki ni cyo gihe ngo ukoreho, ukore kuri subscribe, ukore kuri like, ndetse unafungure inzogera kugira ngo tujye dukomeza kubana mu buzima bwa buri munsi ku makuru aba acicikana cyangwa se amakuru ashyushye atrendinga ari kuzenguruka ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Nit Media nicyo tubereyeho, tuba duhari kugira ngo tuyabagezeho ku gihe, tuba turi update. Muduhe akanya rero nk'iminota umwe cyangwa ibiri tubageze, cyangwa se ni umunota umwe, ntabwo urenga, kugira ngo tubacishirizeho ubutumwa bw'ihumure afande CDS General Mubaraka Muganga yageneye abakunzi b'ikipe ya Gitinyiro APR FC. Ikaze, iyi ni Nit Media Kigali. Tutarabagezaho ubu butumwa bwa General Mubaraka Muganga, perezida w'icyubahiro wa APR FC, ariko twibuke ko Rayon Sport yo yamaze gutombora Singida Stars, bakavuga bati rero Rayon Sport yo ishobora gusezerera iyi kipe cyangwa se igasezererwa, ntawamenya. Reka tujye ku butumwa bwa CDS, aho yagize ati: "Munyemerere mbabwire ko tutatomboye neza, ariko nanone nta tutatomboye nabi, bitandukanye n'ibyo muvuga." Yakomeje agira ati: "Ndagira ngo mbabwire ko Pyramide FC ikipe yacu izayikuramo. Abakunzi ba APR FC, ibi ntibibace intege nyine, ntibibakange." Ni ubutumwa bw'ihumure yabahaye, ababwira ati: "Rwose ntimugire ubwoba na gatoya." Dushimira abadukurikirana mu buzima bwa buri munsi hano kuri Nit Media Kigali, kuko iyo babonye umwanya wo kujya ku rubuga rwa YouTube bihutira kudusanga hano kuri Nit Media Kigali, bakareba ibigezweho biri gutrendinga byatangajwe, kuko tubibagezaho mbere twihuta cyane. Niba nta na rimwe wigeze uduha ubufasha bwo gukora kuri subscribe, ntugende ubwo bufasha utabuduhaye. Dukomeje kubanogereza byinshi kuri iyi nkuru. Shalom.